Ese muzi inkuru y'abakobwa barongorwa batwite? Atwite inda imwe, ariko afite se umwana urimo n'umwe, afite ba se w'uwo mwana aba bane. Akikoza kuri Romeo, akavuga ati: "Romeo nta mafaranga agira kandi nta nubwo asa neza, ariko naka nkomeze mubwire kugira ngo nimbura byose abe ari we nzafata." Hakaza ufite amafaranga, ariko nawe urebe ukuntu ugisa ukabona ntaho kugicana. Hakaza ubifite byombi, ariko w'umunyamahane ku buryo ashobora no kugukubita akakwica. Hakaza undi rero ubifite byose, akaba afite ukuntu bakubwira ngo hari ukuntu akunda indi nkumi, ariko ukavuga uti: "Ntabwo ari mubi." Akaba ari we uregeye, ari we nomero ya mbere, cyangwa we ari na innocent, nta kibazo afite. Nomero ya mbere ugasanga ko ari inyangamugayo. Umukobwa ufite abo bagabo bangana batyo ntabwo amwemeye. Nomero ya kabiri ikaza, akavuga ati: "Niwe mfashe." Yafata nomero ya kabiri, akavuga ati: "Ah, ibirori biratashye," agashyingira. Ariko uwo mwana ni uwa nomero ya nyuma. Ibyo ni ibintu biri mu muryango bituye, abantu babanye nabyo babizi cyangwa batabizi.